Bakristo bavandimwe, nshuti, inkoramutima za Kizito Mihigo, ndabasuhuje mu izina rya Yezu Kristo. Kristo Yezu akuzwe, kandi Imana yabahore ibaho umugisha. Tubahaye ikaze rero muri noveni y'umuryango remezo. Tugeze ku munsi wa karindwi wa noveni yacu, mu rugendo rutegura noveni itegura urugendo rugana Irizie, aho tuzaba tugiye kwibuka isabukuru ya Mutagatifu Kizito Mihigo. Ubwo rero abazakurikira iyi noveni n'abazayikurikira mu minsi itaha, namwe mwese bavandimwe, Imana y'amahoro ikomeze ibahe umugisha. Ubwo rero ubwo tugeze ku munsi wa karindwi w'iyi noveni, insanganyamatsiko iragira iti mube abanyampuhwe nk'uko na So wo mu ijuru ari umunyampuhwe. Ibyo dusabira bavandimwe ni byinshi, twakomeje kujya dukomeza kubisubiramo, ariko birakwiye ko tubivuga buri munsi, kuko Imana yacu aho iri iratwumva. Turasabira ko Kizito Mihigo ashyirwa mu rwego rw'abatagatifu. Icya kabiri tugasabira Kiliziya Ntagatifu ndetse n'abasasaridoti, nibo tuba tuvuga, abalayike, abantu bose, abakristu bose muri rusange. Tugakomeza dusabira n'umwiherero wa Liziye kugira ngo uzagende neza kandi uzagirire akamaro abazaba urimo, ndetse n'abo tuzaba twarasigaranye bose barasigaranye natwe ku mutima. Turasaba Imana kwiyunga n'Imana nyuma yo kwiyunga natwe ubwacu, kuko nituba umwe tuzagera kuri byinshi. Ngo babiri bashize hamwe baruta umunani barasana. Ngo igihugu dusabira igihugu cyacu amahoro, n'akarere k'ibiyaga bigari rwose, ndetse n'isi yose. Nk'uko Marijani yari yabivuze, tugomba gusabira n'isi yose. Iyo tubona uko burya kenshi na kenshi kubera agahinda n'umubabaro byuzuye imitima yacu, tumva ko ari twe tubabaye twenyine. Ariko urebye hirya no hino intambara zihari, abo bose rwose tweretse Imana iyi si yuzuye imidugararo. Turi cya gatanu, turasaba Imana tuti dawe babe umwe nk'uko nanjye na data turi umwe. Ni isengesho Yezu yasabiye abo muri iyi si, ari kugira ati tube umwe, rwose tuzatsinda. Kandi twizera ko tuzatsinda Kizito Mihigo agashyirwa mu batagatifu, ndetse akaba icyitegererezo mu gihugu cyacu. Icya gatandatu, turasabira impunzi n'abatagira ibyangombwa, dore ko rwose inkotanyi zigenda ziri kubeshya hirya hino ku isi, ngo mu Rwanda hari amahoro, ngo nta mpunzi zigihari ntaki. Ariko twebwe twese turabizi ku mitima yacu, niyo mpamvu tugomba kubyereka Imana yacu, kandi ukuri kuzatsinda. Turasabira inzirakarengane zifunzwe, ndetse n'ababuriwe irengero. Muri abo baburiwe irengero turakomeza tuzirikana ba Niyomugabo, ba Bahati, ba Kofi, ni benshi cyane, ndetse n'abo mu miryango yacu bagiye baburirwa irengero, hakaba hashize imyaka 30 tutazi aho bagiye. Turasabira abarwayi, imfubyi, abageze mu zabukuru batagira ababitaho, abapfakazi, ndetse n'abacu bitabye Imana na roho zo muri purugatori. Cyane cyane dusabira izitagira ababo bazisabira. Tugasabira umuryango remezo kugira ngo twemere Roho Mutagatifu adukoreshe. Bavandimwe, n'umugisha twagize kugira ngo duhurire muri uyu muryango remezo. Benshi nta nubwo twari kumenyana, ariko njyewe mbibonamo nk'igitangaza kwibonera abavandimwe nk'aba. Dufite ikintu kimwe duhuriyeho gikomeye, bijye bitwibutsa ko icyo duhuriye ibidutanya bibe bikeya kurusha icyo duhuriraho. Icyo duhuriraho abe Kizito Mihigo ku butumwa yatanze abuha Abanyarwanda, avuga ati amahoro, ubumwe n'ubwiyunge, ndetse ashaka ko buri wese rwose ahabwa agaciro muri kiriya gihugu. Cyane cyane yibutsa abacu bapfuye baheze mu nsina, baheze hirya no hino, cyangwa se bakaba bari no mu rwibutso, ariko tukaba tudafite uburenganzira bwo kubasabira. Abo bose turabasabiye, kandi tuzabishimira Kizito Mihigo igihe cyose. Ubwo rero icyacyenda dusabira ni ugukomeza dushimira Imana, kuko niyo mugenga w'ibihe n'amateka. Sinshidikanya ko ibitubaho byose mu Rwanda arabizi, kandi nk'uko ari mugenga w'ibihe n'amateka, twizeye ko dufatanyije twese hamwe, ukuri kuzatsinda, ukugazatsinda umwijima, hanyuma inyenyeri inuma y'amahoro igataha iwacu mu Rwanda. Bavandimwe rero Bakristu,
nkoramutima za Kizito Mihigo, ntimucike intege, icyo nzi cyo twahisemo neza, nyagasani turi kumwe, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Muvandimwe, atangirira indirimbo. Ni wowe ndangamiye, ni wowe ndangamiye, ni wowe mpanze amaso nyagasani. Umbereye ijuru utundutira byose, umbereye intagereranywa, ngaho nawe nyibutsa kudatererana, bakwisunze bakwizeye. Ngaho nawe nyibutsa kudatererana, bakwisunze bakwizeye. Nyagasani, banguka, bangukure ibitunaniza, bangukukize ibitudindiza, utwemerere tukwihere, roho zacu zikwegere. Ni wowe ndangamiye, ni wowe mpanze amaso nyagasani. Umbereye ijuru utundutira byose, umbereye umubyeyi ntagereranywa, ngaho nawe nyibutsa kudatererana, bakwisunze bakwizeye. Ngaho nawe nyibutsa kudatererana, bakwisunze bakwizeye. Urakoze cyane bavandimwe, nyagasani turakwisunze kandi turakwizeye. Mana Data, mubyeyi wacu kandi mugenga wa byose, mu izina rya Yesu Kristo turagushimira ko ibihe n'amateka bigengwa nawe wenyine. Igihe umuntu we yihatira gukunda ngo abone ijuru, tuje imbere yawe, inema yawe idufubitse urwo rukundo rwo tegeko nshinga ry'iwacu mu ijuru, dukomeza gutambutsa amashimwe yacu imbere ya ritari y'ubutatu butagatifu. Turagushimira intore zawe washyize ku isonga kugira ngo uru rugero rutubumbye rubashe kuvuka ngo no gukomeza kugimburuka. Umuryango remezo mpuzamahanga wa Kizito Mihigo, komeza ubufashe mu mpande zawo zose kugira ngo ukuri ujye imbere iteka, uharanira kuzuza ugushaka kwawe, ugere ikirenge mu cy'intumwa yawe Mihigo Kizito. Uyu muryango remezo nugimbukire kubona icyo ugamije cyuzuzwa munsi wagenwe n'ijuru, ari cyo kubona uwo wagize intumwa y'amahoro yawe Kizito Mihigo wa Kibeho atagatifu, ashyirwa mu rwego rw'abatagatifu kudusabira ubutitsa, kugushimira dawe ntibitandukane no kugutakambira tugusaba twiyoroheje, ngo wumve ibyo twarondoye byose hejuru bigize liste y'ibyifuzo byacu. Nta yindi mana muhwanye, ni wowe twiyambaje, twisunze impuhwe zawe zigaragarira muri Kristo wawe, we kimenyetso cy'urukundo rwawe muri twe. Twisunze kandi ubuvugizi bwa Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu n'uruhanga rutagatifu, ngo atwigishe ku kayira gafunganye yakurikiye, kakamuhesha ijuru no kubabarirwa no kubarirwa mu mubare w'abarimu ba Kiliziya yawe. Nadusesekazeho ya mvura y'amaroza ye, maze duhumure ubutagatifu atari twe twenyine, ahubwo hamwe n'imbaga itabarika duhetse mu ngobyi y'amasengesho. Ugirire umutoni wawe kandi sugi Mariya, umubyeyi wacu dupfukamye, maze twumve uduhe ibyo tugusaba. Amen. Mwezi Imana, wowe wasakaye ku isi muri jambo wigize umuntu, Turakwiringiye. ndurakwinginze reke twicuze ibyaha. Nyagasani, witaye ku byaha byacu, ninde warokoka? Ntawe, tubabarire Nyagasani. Uwo nacumuyeho ni wowe wenyine Nyagasani, maze ikibi wanga aba ari cyo nkora. Nyagasani, kandi ubabarire n'abandi bameze nkanjye, tubabarire Nyagasani.
tubabarire nyagasani, ke twiyambaze roho mutagatifu. Roho wa nyagasani turakwambaza nk'umuhoza, mubyeyi w'urukundo rudapfa, n'uw'imbaraga z'Imana Data na mwana muri twe. Ngwino usengane natwe, udutoze umuco wo mu ijuru. Ngwino tuzanira amahoro arambye agirwa n'abagukunda. Ngwino utsinde inzangano n'inzika, utsiratsize ibitanya abana b'Imana, maze isano isumbi y'amaraso ibabumbire hamwe. Ngwino muri twe ubigirishije ububasha bw'impuhwe z'Imana, ubuvugizi buhanitse bw'umutima utagira inenge wa Bikira Mariya, no kutwingingira kwa Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu n'uruhanga rutagatifu. Amena. Mureke bavandimwe bacu twambaze ubutatu butagatifu. Umuvandimwe Odeta dufasha, murakoze. Singizwa Mana mutatu butagatifu, turagusingiriza ko uri Imana imwe, ukaba Imana Data rurema, waturemye twese mu ishusho yawe, ukaturema udukunze, ndetse ukanatwigaragariza muri byinshi, uduha kubera abambasaderi muri iyi si. Turagusingiza Mana Nyagasani Yezu Kristu, wowe wemeye guhara ibyiza byo mu ijuru ukaza muri iyi si kugira ngo ukatwigisha, ukaduhugura, ukatwereka uko abantu baba abanyampuhwe, uko abantu bagomba kubana n'abandi, kugira nubwo dupfiriye ku musaraba, ukatubera incungu y'ibyaha byacu. Ndagusingiriza, ndagusingiza Mana Roho Mutagatifu, wowe utanga ubuzima, wowe utanga ubugingo, wowe muhoza, wowe twasigiwe ngo ugume tube hafi, utubwirize gukora ibyiza. Ndabasengereza urukundo rwanyu mwagaragaje, mukaba ari mwebwe mutwereka uko tugomba kubana nk'uko mubana muri batatu. Mana mutatu butagatifu, musingizwe ko ari mwe bagenga bihe n'amateka, musingizwe ko ari mwe bagenga ibyaremwe byose byo kuri iyi si, natwe tukaba ibiremwa byanyu, tukabasingiza tubashimira ineza mwatugiriye. N'ubuntu hari benshi bavuye muri ubu buzima, ariko twe turacyahari, mukanaduteranyiriza hano aho dutataniye isi yose. Ntabwo twari tuzanye na gatoya, ariko mwaraduhuje binyuze mu ntumwa yanyu Mihigo Kizito, nawe wemeye kudupfira kugira ngo abantu bose bahumuke, barwanire ubumwe n'ubwiyunge muri iyi si. Singizwa Mana mutatu butagatifu. Singizwa Data, singizwa Mwami, singizwa Roho Mutagatifu, utatu butagatifu muragasingizwa. Nimusingizwe Mana butatu butagatifu, kuko ari mwe muduteranirije hano. Nimusingizwe ibyiza ku byiza byose mudukorera, ndetse mukemera kudutega amatwi kugira ngo tubashyikirize ibyifuzo byacu. Singizwa Mana butatu butagatifu. Tatu butagatifu, muri Imana imwe, aka kanya turi imbere yanyu tuje mu ntege nke zacu, ariko twizeye gutabarwa namwe. Ubutatu butagatifu turabiyambaje, w'Imana Data, Imana Mwana, Imana Roho Mutagatifu, kandi tuzi yuko muri rwagati muri twe, nk'uko wavuze uti babiri cyangwa batatu bateranye hamwe banyambaza, mba ndi hagati yabo. Ntabwo dushidikanya rero ko uri kumwe natwe, ugiye kutumurikira muri iri sengesho ryacu. Singizwa Mana butatu butagatifu. Singizwa Mana butatu butagatifu. Ngwino Roho Mutagatifu,
Ngwino uhumure imitima yacu n'ubwenge bwacu maze tubashe kunogera Imana. Ngwino rero ukomeze utwiyoborere utwereke inzira zizatugeza mu ijuru. Turagusingiza rero muri aka kanya uko uri hagati yacu, ukomeje kutumurikira kandi ukomeje no kutwereka inzira zizatugeza mu ijuru. Ngwino wowe Roho Mutagatifu. Ngwino Roho Mutagatifu. Ubwo tumaze gusingiza ubutatu butagatifu, tugiye gukurikizaho ijambo ry'Imana twateguriwe uyu munsi. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umurongo wa igice cya 26, umurongo wa 7 kugera ku wa 9. Dusimbuka tugere ku murongo wa 12, twongere dusimbuka tugere duhere ku wa 16 tugere ku wa 19. Amagambo umutwe uravuga ngo turakwizeye Nyagasani. Inzira y'umuntu w'intungane iraboneye, nawe Uhoraho urayimutunganyiriza. Mu nzira udutegeka kunyuramo, Uhoraho turakwiringira. Icyo twifuza ni ukurata izina ryawe ijoro ryose, ndakuzirikana nkagushakashaka n'umutima wanjye, kuko iyo amategeko yawe akurikizwa ku isi, abayituye bayamenyeraho ubutunganye. Ni wowe uduha amahoro Uhoraho, ukadusohoreza ibyo dukora byose. Mu mibabaro wacu turakwirukiye, igihe uduhannye turagutakambira. Imbere yawe Uhoraho twari tumeze nk'umugore utwite, uhindagana kuko ari hafi kubyara, agatakishwa n'ububabare. Natwe twari dutwite turi mu mibabaro y'iramukwa, ariko tumera nk'aho tubyaye umuyaga. Ntabwo twazaniye isi agakiza cyangwa ngo tuyibyarire abaturage bashya. Abawe bapfuye bazongera kubaho, imirambo yabo izazuka. Mwebwe bari mu mukungugu, nimukanguke, nimusabwe n'ibyishimo, kuko ikime cy'Uhoraho ari urumuri rutonyanga ku isi, bityo abari barapfuye bazagaruke imusozi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Ijoro ryose ndakuzirikana, inzira y'umuntu w'intungane n'umutima wanjye, kuko iyo amategeko yawe akurikizwa ku isi, abayituye bayamenyeraho ubutungane. Mu mubabaro wacu turakwirukiye, igihe uduhannye turagutakambira. Imbere yawe Uhoraho twari tumeze nk'umugore utwite, uhindagana kuko ari hafi kubyara, agatakishwa n'ububabare. Ni wowe uduha amahoro Uhoraho, ukadusohoreza ibyo dukora byose. Ni wowe uduha amahoro Uhoraho, ukadusohoreza ibyo dukora byose.
Uhoraho turakwiringira. Ijoro ryose ndakuzirikana nkagushakashaka n'umutima wanjye kuko iyo amategeko yawe akurikizwa ku isi, abayituye bayamenyeraho ubutungane. Mwebwe abari mu mukungugu, nimukanguke, nimusabwe n'ibyishimo. Kuko ikimenyetso cy'Uhoraho ari urumuri rutonyanga ku isi, bityo abari barapfuye bazagaruka imusozi. Turakwizeye Nyagasani. Ni wowe uduha amahoro, Uhoraho. Mu nzira dutegeka kunyuramo, Uhoraho, turakwiringira. Icyo twifuza ni ukurata izina ryawe. Yesu Kristo akuzwe abavandimwe. Iteka ryose. Iri jambo ritangira gusengesho tuvuga tuti turakwizeye Nyagasani, ndabona rije risubiza rimwe twibazaga tutaratangira isengesho, aho twese turi mu gahinda, mu maganya, mu kwiheba, dukurikije ibibera muri kariya karere k'iwacu, aho tumeze nk'aho Imana yadukuyeho amaboko, aho tumeze nk'aho tugambanirwa ku manywa y'ihangu, si nka kera aho babigambaniraga mu gikari ariko basigaye babikora no ku mugaragaro, tukibaza tuti ese Imana ibi bintu ni ibiki? Hano rero Nyagasani aratubwira ati mwebwe nimwibere intungane ibindi byose nzabikora. Ndabona rero hano twebwe tugomba gushikama mu gusenga no kwizera Imana. Imana ntabwo itwanga. Biriya byose bibaho bifite impamvu yabyo. Nk'uko Kizito Mihigo yabiririmbye muri ndirimbo ye ngo ndangamiye umusaraba. Buriya ibi byose bituma ntabwo Imana iba yanga ko iba ivuga ngo wenda iraduhannye cyangwa se iba yatujugunya twivanye hoya. Burya nyuma y'ibi ngibi bituma tubona hari impundu, hari ibyishimo, hari umunezero. Yego ntabwo umuntu yagukubita ngo ureke kubabara cyangwa ngo ubure uwawe ureke kubabara, ariko nyuma yabyo Imana itanga ibisubizo. Yo muri isomo icyo mbona bavandimwe, mureke twizere Imana, noneho dukore tureke kugendera mu nzira mbi, mu nzira z'abagizi ba nabi, tugende mu nzira z'abantu b'intungane, dukore ibyo Imana ikunda, ubundi ibindi byose izabikora. Kristo Yesu akuzwe. Nimusabwe n'ibyishimo kuko ikimenyetso cy'Uhoraho ari urumuri rutonyanga ku isi, bityo abari barapfuye bazagaruke imusozi. Bakristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Iteka ryose. Mu isengesho rya Kizito Mihigo hari ahantu nkunda cyane banditse bavuga bati ngo mbese aho Kizito yavuze ati hakurya y'imva hari ubugingo. Bakristo bavandimwe, kenshi hano twebwe twese iyo twicaye dutekereza ikintu twita urupfu cyahagaze mu gihugu cy'u Rwanda kuva Inkotanyi zatera muri 1990 kugeza uyu munsi.
igikangisha akaba ari nta kindi ari urupfu. Uvu ukoza n'utagize icyo ukora bakamwica. Hari akabamfasha ngiye nkunda kuvuga iyo ndi mu biganiro, nkunda ko kagaruka cyane kasamu kayita te nyine, kakandi kerekanye plani yose bakoze kugira ngo bazamara Abanyarwanda, kandi na n'uyu munsi rwose bakiri kubamara, kandi kibabaje bakazana urumuri nyamwijima bari kwereka abantu bati rwose igihugu cyateye imbere, dufite ekonomi, dufite iki, ariko wagera iyo hirya ugasanga abaturage barahwereye bishwe n'inzara. Nibyo ngibyo nshatse kuvuga. Ariko rero bavandimwe, twere guheranwa n'ukuntu twabuze abacu, zatwiciye ababyeyi, zitwicira abasaza bacu, zitwicira ye kugeza n'ubwo zice intumwa y'amahoro Kizito Mihigo. Ariko ikiri cy'ibyiza ni uko iri somo riri kutubwira riti bityo abari barapfuye bazagaruka imusozi. Mureke rero tujye tubasabira, natwe ubwacu twisabira, kugira ngo nyine iyo hakurya y'imva tuzongere tubonane n'abacu batashye b'inzirakarengane aha ngaha, dukomeze twizere ko tuzongera kubonana nabo, kuko tutongeye kubonana nabo ntekereza ko benshi muri bo kubera yenda gupfa bababajwe, gupfa babonye torture zikomeye rwose, yenda bihanye bakaba bari imbere y'Uhoraho. Dusaharanire kugira rero ngo nyuma y'ubu buzima hakurya yumva hari ubugingo, ubwo bazagaruka imusozi tuzongere tubonane nabo. Ndumvira isomo rikwiriye kuduha icyizere kw'abacu, yenda aho bagiye ariho heza bagiye kuruhuka, kuko ntekereza ko iyo ko haza kuba hari habi hariho benshi bari kugaruka. Ntabwo mbizi, ntabwo ibyo ni iby'Imana, ariko uwagarutse yavuze ko yabonye ibice bibiri, akabona igice cy'abishimye, akabona n'ikindi gice cy'abababazwa. Dusabe kugira ngo tuzabuhurire n'abacu mu gice cy'abishimye, kuko ntekereza ko bababajwe nkurikije ubugome bw'inkotanyi. Kristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Iteka ryose. Kristo Yesu akuzwe. Iteka ryose. Iri jambo ni ijambo riduha ibyiringiro, ridusaba kwizera Imana. Kandi hari aho Yesu avuga mu ivanjiri ngo abamwemera bose, abamukurikira bose bazanyura mu nzira yanyuze. Ntabwo rero tugomba gukora tubabazwa n'ibibaho ku isi. Mu isi nyine yaciriweho Sekibi, murabizi ko ariho yaciriwe. Ibi ni ibintu tugomba kunyuramo, ahubwo nk'abakristo twakwitwara gute kugira ngo koko tuzaburonke bwa bugingo bw'iteka? Turabizi ko twese kuri iyi si twese turi abagenzi, ahubwo dusaba Imana yituha kwizera muri byose, tukayitura ibyacu byose, n'ibyo bitunaniza. Kuri avuga ngo nta n'uwompa umusaraba atabasha guheka, ngo umusaraba yaduhaye ngo uroroshye cyane. Mureke rero mu byo duhura nabyo byose biratukomereye nk'abana b'abantu, ntabwo rwose twabica ku ruhande, ariko ijambo ry'Imana iyo rije gutya riduhumuriza, ridusaba kwizera, ni ukuvuga ngo imbere ni heza. Kuri iyi si tuzahuriramo n'ibigeragezo n'imibabaro, ariko dusaba Imana ntituzabarwe muri ba bantu batera abandi kubabara, ntituzabarwe muri ba bantu batuma isi uko tuyibona uyu munsi. Niyo mpamvu tukomeza kwizera kandi tukora n'urugamba rwo guharanira ko ikiza cyaganza n'ubwo ikibi gikomeza kuganza, kugeza n'aho rwose gihabwa intebe kikaba cyarahindutse, nabyita nk'umuco. Ntabwo rero abantu bizera Imana, abantu b'abakristo, ibyo bintu ntabwo tugomba kubirebera. Buri wese aho ari afite inshingano, iyo nshingano rero ni iyo kwamamaza urukundo, ubumwe, ari byo Kizito yazize, ari na mpamvu kora noveni, tugira ibyo dutura Imana, kandi tunasaba koko ibyo yaharaniye umunsi umwe ab'isi bazabibona, bakabona ko icyo cyonyine ari cyo cy'ingenzi, ko umuntu yemera agahara ubuzima bwe ariko aharanira icyiza gisumbye ibindi byose. Kristo Yesu akuzwe. Iteka ryose.
niba nta wundi ufite imbamutima, tugiye gukurikizaho amasengesho yacu dukora ishapule y'impuhwe z'Imana. Urakoze. Yego, ibyo byose twifuza tuzabishobozwa n'impuhwe za Nyagasani. Mureke twisunge Nyagasani, tumusabe adutwikirize impuhwe ze kandi adukomeze mu kwemera kugira ngo dukore icyo Nyagasani ashaka. Ndemera Imana Data ushobora byose wari mu ijuru n'isi. Ndemera Imana Umwami wacu asa mu rugo ari umutagatifu akabyarwa na Bikira Mariya, ababara kuguma Ponsiyo Pilato akamanuka ku musaraba, agapfa agahambwa akamanukira mu irimbi, umunsi wa gatatu akazuka akajya mu ijuru, akaba yicaye iburyo bw'Imana Data ushobora bose, niho azabasha gucira imanza abazima n'abapfuye. Ndemera Roho Mutagatifu, akiza Gatolika Ntagatifu n'urusange rw'abatagatifu, n'ubukanyabyaha bikizwa, nuko ntazazuka bakazaba w'iteka. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yegere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro dutungura iduhe none, tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduteranye mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'imuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urayidusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'imuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urayidusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'imuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urayidusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nibaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko bisanzwe iteka, ubawe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Yewe Mana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda, umwami wacu Yesu Kristo, ngira ngo mwongerere ibyaha byacu n'iby'isi yose. Amina. Ubwo bubabare bwe bukabije tugire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Mana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, umwami wacu Yesu Kristo, ngira ngo mwongerere ibyaha byacu n'iby'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigirire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigirire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigirire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigirire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigirire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigirire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigirire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigirire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigirire n'isi yose. Ubwo bubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigirire n'isi yose. Dawe Mana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane,
umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo ibihongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Amina. Kubw'ububabare bwe bukabije, kubw'ububabare bwe yemewe bukabije, kandi uzigire n'isi yose, kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, Dawe Mana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana bw'umwana wawe ukunda cyane, umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo umwongere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Amina. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe tugirire kandi impuhwe. uzigire n'isi yose. Ari Jean. Okay. Kubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. kubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. kubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. kubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. kubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. kubw'ububabare bwe bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. kubw'ububabare bwa Yezu bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. kubw'ububabare bwa Yezu bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. kubw'ububabare bwa Yezu bukabije, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Dawe Mana ihoraho, Mutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wakunda cyane, umwami wacu Yesu Kristo, ngira ngo umwongerere ibyaha byacu byose ndetse n'iby'isi yose. Amina. Ubwoba bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, ubwoba bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, ubwoba bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, ubwoba bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, ubwoba bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose, ubwoba bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose, ubwoba bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose, ubwoba bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose, ubwoba bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose, ubwoba bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose, Dawe Mana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, umwami wacu Yesu Kristo, ngira ngo umwongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Amina. Mana nyir'ubutagatifu, Mana y'imbaraga, Mana ihoraho, Tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose. Mana nyir'ubutagatifu, Mana y'imbaraga, Mana ihoraho, Tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose. Mana nyir'ubutagatifu, Mana y'imbaraga, Mana ihoraho, Tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Yezu wacu, tubabarira ibyaha byacu kandi Turinde umuriro w'iteka, igarura roho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarire izo mu purugatori n'abanyabyaha b'isi yose. Amina. amaraso n'amazi byavutse mu mutima wa Yezu, we soko y'impuhwe atugirira. Turabiringiye.
amaraso n'amazi byavutse mu mutima wa Yezu we soko y'impuhwe atugirira turabiringiye amaraso n'amazi byavutse mu mutima wa Yezu we soko y'impuhwe atugirira turabiringiye kurikiza rero ibisabisho by'impuhwe z'imana impuhwe z'imana aho yabonereje ijimije ry'ubutatu butagatifu turakwiringiye impuhwe z'imana aho ugaragaza ububasha bwayo buhanitse turakwiringiye impuhwe z'imana aho yaremye roho zo mu ijuru turakwiringiye impuhwe z'imana aho tuvana mu rupfu ukadushyira mu buzima turakwiringiye impuhwe z'imana aho ugenzura isi n'ikirere turakwiringiye impuhwe z'Imana aho uduha ubuzima bw'iteka impuhwe z'Imana aho uturinda ibihano twari dukwiye turakwiringiye impuhwe z'Imana aho udukura mu makuba duterwa n'icyaha turakwiringiye impuhwe z'Imana aho wasataye ku isi muri jambo wigize umuntu turakwiringiye impuhwe z'Imana aho wagaragajwe by'umwihariko n'ibikomere bya Yezu turakwiringiye impuhwe z'Imana aho uva mu mutima mutagatifu wa Kristo turakwiringiye impuhwe z'Imana aho waduhaye Bikira Mariya mutagatifu ngo atubere umubyeyi w'impuhwe zawe turakwiringiye impuhwe z'Imana ugaragarira muri Kiliziya y'isi yose turakwiringiye impuhwe z'Imana uboneka mu masakramentu matagatifu turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe usutse kandi usendereye mu isakaramentu rya batisimu n'iry'imbabazi turakwiringiye impuhwe z'Imana utagira urugero mu isakaramentu ry'ubusaseridoti n'iry'ukarisitiya turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe uduhamagarira ukwemera gutagatifu turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe utuma intungane zitagatifuza turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe utagatifuza imitima yuje umurava turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe mizero y'abarwayi n'imbabare turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe muhuza ufite imitima muhuza w'imitima ifite intimba turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe mizero y'abihebye turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe uduhora iruhande turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe utumenyesha ingabire zawe turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe mahoro y'abasamba turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe uturinda umurimbo w'iteka turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe worohereza roho ziri muri purugatori turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe bwiza buhimbaza abatagatifu bose turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe ibanga ridahezwa ry'ukwemera turakwiringiye impuhwe z'Imana wowe soko idakamanya ibitangaza turakwiringiye Imana ni inyampuhwe kandi ni nyir'ibambe itinda kurakara kandi ikagira urugwiro niyo mpamvu nzaririmba impuhwe za nyagasani ubuziraherezo dusabe nyagasani Imana aho ugira impuhwe zihebuje ukagira n'imbabazi zidashira turebana ubwuzu maze utwongeremo ibikorwa by'impuhwe zawe turinde kwiheba kabone n'ubwo twaba mu magorwa akabije ahubwo duharanire ugushaka kwawe gutagatifu urukundo n'impuhwe tubigiranye ukwizera kudahima kwiyongera tubigusabye kubwa nyagasani Yezu Kristu umwami w'impuhwe ufatanya nawe na roho mutagatifu kutugaragariza mu iteka ryose amina amaraso n'amazi byavubutse mu mutima wa Yezu wo soko y'impuhwe atugirira turabiringiye amaraso n'amazi byavubutse mu mutima wa Yezu wo soko y'impuhwe atugirira turabiringiye amaraso n'amazi byavubutse mu mutima wa Yezu wo soko y'impuhwe atugirira turabiringiye kwiragiza impuhwe za nyagasani aho uri mu ijuru nisunze impuhwe zawe Mana igira ubuntu wowe mwiza wenyine rukumbi nubwo ndi umunyabyago cyane kandi nkagira n'amakosa menshi
nizeye impuhwe zawe kuko uri umubyeyi impuhwe zose, kandi ukaba Imana itanga ihumure ryuzuye haba mu ijuru ndetse no munsi. Ntawigeze yumva ko hari roho yiringira impuhwe zawe waba waratereranye. Mana nyir'imbabazi, niwe wenyine ushobora kunkiza. Ntuzigere unsubiza inyuma igihe cyose nzaba niyeguriye umutima wawe ugira impuhwe, kuko nta n'umwe wigeze usubiza inyuma n'iyo yaba ari umunyabyaha ukabije. Mukiza mwiza, niwe wasezeranye ko isi n'ijuru byarimbuka aho kugira ngo roho yiringira impuhwe zawe zibure. Kora ku buryo roho yose ikwiyegereje ihabwe imbabazi, ihumure n'izindi neema z'urufaya. Amen. Mwami wacu Beti, yadukomereze rya sengesho yadukoreye, ubundi dukurikizeho ishapure yo gusaba amahoro. Mureke twiyambaze Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu, Mutagatifu Kizito yaririmbye, Mutagatifu Kizito yakundaga, turebe ko yatufasha kuzabona amaroza, amaroza ahumura mu ngo zacu, amaroza ahumura mu mitima yacu. Twiyambaze Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu n'uruhanga rutagatifu. Mutagatifu Tereza yadusezeranyije ko azaba mu ijuru agirira neza abatuye isi, ati sinshaka na busa kunebwa munsi. Umunsi nageze mu ijuru nzakorera kiliziya, nsabire na roho, mbisabye Uhoraho kandi ndizera ko azabimpa. Tuzirikane mu byo yasize yanditse, duture Imana ubuzima bwacu, gukunda isakramentu ry'Ukaristiya. Ijambo rya Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu. Nyagasani, wowe uzi ubukene ngiraho wongera, ntutinye guca bugufi ngo unsange. Ngwino mu mutima wanjye unyotewe kuguhazwa. Iyaba ubuntu ugira bwanyemereraga kugusanga maze kuguhabwa. Yezu wanjye, nyuma nditse imitima nguhamagara, ngwino usange icumbi rikunogeye mu mutima wanjye, maze uhature ku buryo utifuza kuhava bibaho ngo usubire mu ijuru. Dusabe Tereza Mutagatifu, nsabira ingabire yo kubaho mu busabaniramana uko mpagijwe n'Ukaristiya Ntagatifu, nsozere kurushaho kwibanira na Yezu. Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu, ndakwinginze soromera ururabo rw'amaroza mu busitani bwo mu ijuru, maze unyoherereze urwibutso rw'urukundo. Sabira Nyagasani Imana kumpa ibyo nifuza. Nyagasani umubyeyi mwiza, Nyagasani urahera heza wo mu ijuru, ibyo tugusaba ni byinshi, ariko cyane cyane icyifuzo cyacu ni uko Kizito Mihigo yakwandikwa mu gitabo cy'amahire, maze akabera urugero rwiza urubyiruko rw'u Rwanda rw'ejo, maze igihugu cyacu kikarangwa n'ituze, ubumwe n'amahoro nk'uko Mutagatifu Kizito Mihigo yabyifuje. Kandi umbwire uko nzamukunda buri munsi kurushaho. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ingoma yawe igere hose, icyo ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungurirwe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuzuye n'impuhwe n'Imana, wahebuje ababyeyi bose umugisha, na Yezu Umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, ni wowe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Mutagatifu Tereza w'Umwana wa Yezu, ukomeze kudusabira. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe igere hose, icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ryawe none, tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabare abaducumuyeho, ntuduteranye mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhwe n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu Umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urahe udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nibaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, ko bisanzwe iteka, ubaho n'ubu n'iteka ryose. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe igere hose, icyo ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru.
ifunguro ridutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo udukize icyago amina Nzakuramutsa Mariya wuje n'umwana n'Imana wayoboje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Wubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. nk'uko bisanzwe iteka niyubahwe n'ubu n'iteka ryose amina Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru Ifunguro ridutungura iduhe none tubabarire ibicumuro byacu nkuko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina. ndakuramutsa Mariya wuzuye ine muhorana n'Imana bahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira ku banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Ubaha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Nk'uko bisanzwe iteka niyubahwe n'ubu n'iteka ryose amina. Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yegere hose icyo ushaka n'igikorwa mu maso nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina Ndakuramutsa Mariya wuje ine muhorana n'Imana wahebuje ababyeyi bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina Yubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. nk'uko bisanzwe iteka ubahwe n'ubu n'iteka ryose amina Dawe uri mu ijuru izina ryawe niryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru Ifunguro ridutungura iduhe none utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abadutumiyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina. ndakuramutsa Mariya wuje ine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. aho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Nk'uko bisanzwe iteka ntibibabone ubu n'iteka ryose amina. Nawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina. Ndakuramutsa Mariya wuje ine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Nyubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko bisanzwe iteka ubahwe n'ubu n'iteka ryose amina. Mwamikazi uduha amahoro. Dusabire. Mwamikazi uduha amahoro. Dusabire. Mwamikazi uduha amahoro. Dusabire. Nishuri uri kwiyambaza Malayika Mikayeli Mutagatifu. Malayika Mutagatifu, tutabare mu ntambara turwana, turinde ubugome n'imitego ya Shitani, turasaba twiyoroheje ngo Nyagasani Imana yidutsindire, kandi ku bubasha bwe, we mutware w'ingabo zo mu ijuru, urahima umuriro Shitani na bombi zose zijarajara ku isi, zishaka koreka abo z'abantu bose. Amina. Ikijemo isengesho rya Francisco ryo gusaba amahoro. Ntaryo mfite ntaribuze. Umuvugire rya Kizito ntaribuze. Isengesho mihigo Kizito yavugaga yasengaga ari muri gereza. Muvandimwe wanjye Yezu Kristo wabambwe ku musaraba, uranzi neza, uzi uko nteye.
ibitekerezo byanjye, ibyo nkeneye, ibinshimisha n'ibinkomeretsa umutima. Si ngombwa kwirirwa nkubwira ikindi ku mutima uzi byose. Uyu musaraba unshenguye ibitugu wuzuza uburemere bwawo kundusha. Ntabwo nje imbere yawe ngamije kugusaba gukora iki kigeragezo kitanyoroheye, ahubwo ndagusaba kukifashisha mu gushaka ko Imana Data gukorwe munsi kimwe no mu ijuru. Ndifuza cyane kunyurwa bidasubirwaho n'ugushaka kwawe, ugahora kumbera impamvu y'umunezero nyakuri, kuko nzi ko wantoye ngo nkubere umwigishwa n'umuhamya. Umurimo watangiye muri igihe ukomeze kugira mu ndunduro, kugira ngo izina ryawe rirusheho guhabwa icyubahiro. Amina. Isengesho mihigo Kizito yavugaga igihe cyose yabaga ari kumwe n'urubyiruko. Nyagasani Mana, korera mu rubyiruko rwacu, rube urumuri rushya rumurikira u Rwanda rw'ejo. Hindura igihugu cyacu kirangwe n'urukundo rwa kivandimwe, cyubahiriza ubumuntu, amahoro n'ubwiyunge biva ku mutima. Amina. Isengesho y'umuryango remezo dusabe Mana nyir'ubuntu budashira, ukaba umugenga w'ibihe n'amateka, wakunze isi cyane bigera naho uyicunguza umwana wawe, maze mu bamutonesha bamwe ngo bakubere abahamya. Turagushimira tugusingiriza impano wahaye u Rwanda n'isi yose muri mihigo Kizito wavukiye ku butaka butagatifu bwa Kibeho mu mwaka Bikira Mariya nyina wa Jambo yigaragarije Abanyarwanda. Wamuhunze Wamuhunze impano. impano. Wamuhunze impano zitagira ingano, umutaje igikundiro n'uburanga, umutanagisha ijwi rivumera, rikarembuza imitima, rimwe rikwiye umuhanzi n'umuhanuzi w'ibihe byose. Yabanye natwe dusangira ibyiza kimwe n'umugororwa, ariko umutima we uwurinda umugera w'urwango n'ubwikunde, arenga amacakubiri, atsinda irondakoko, akubera umuhamya ukwiye aho rukomeye. Yahamije ko ikizakiza u Rwanda ari ukureshya kw'abana barwo, akemera ko bose ari bamwe imbere yawe, ndetse ko n'abatabarutse bose bakwiye kwibukwa no gusabirwa, tukaba dutyo mu cyunamo kitubundikiye nk'igicuku cy'urupfu, tukemera ko wazutse yakiriye abacu, kuko hakurya y'imva hari ubugingo. None rero Mana yacu, Mana idukunda ikumva amaganya yacu, turagutakambiye twizitse ku gishura cya nyina wa Jambo, uroho wawe agaragare mu kirere cy'u Rwanda nk'inuma y'amahoro, uvugirwa na Mihigo Kizito agaragare ibitangaza bihuza imitima y'abamukunda, bityo utugaragarize ko wamwakiriye iwawe mu bahinde. Nanjye rero umwana wawe w'umunyabyaha ariko wicujije, pfukamye imbere yawe ngusaba ngo wuzuze icyifuzo cyanjye, ugirire Mihigo Kizito wakunyuze, ngirirwe ubuntu mu byo ngusaba. Nyagasani, akira amasengesho twagutuye n'ibyifuzo twagutuye, urakwiringiye kuko tuzi ko dutega amatwi kandi ukahora hafi yacu, akaba ari wowe utugenera uko ubona tubikwiriye, bitume ndushaho kukubera umusemburo w'amahoro n'ubwiyunge muri iyi si, tube benshi tugushimira, bityo na Kiliziya yawe ivugururwe. Nawe rero Mihigo Kizito mwana wacu, wabaye umuhamya w'ubumwe n'ubwiyunge mu bantu, tuvuganira ijabiro kwa Jambo, aho wadutanze imihigo yawe, tuyigire iyacu, dukwigireho ubutwari, dutsinde ubwoba, natwe twitabire guhamya Yezu aho bikomeye, kuko amaherezo yacu ari kubana nawe. Umurinzi mwiza w'akarere k'ibiyaga bigari, utoza Afurika yacu kuririmba amahoro n'ubumwe, isi yose ivome iwacu icyohere yarabuze mu bantu, bityo Imana yacu irusheho guhabwa ikuzo n'icyubahiro ubu n'iteka ryose. Amen. Amina. Isengesho rya Mutagatifu Francisco w'Assisi. Nyagasani, ngira umugabo uzira amahoro yawe, ahari urwango mpashyire urukundo, ahari ubushyamirane mpashyire kubabarirana,
ahari amacakubiri mpashyira ubumwe, ahari ukuyoba mpashyira ukuri, ahari ukujijinganya mpashyira ukwemera, ahari ukwiheba mpashyira ukwizera, ahari icuraburindi mpashyira urumuri, ahari agahinda mpashyira ibyishimo. Nyagasani, aho gushaka guhozwa njye mpoza abandi, aho gushaka kumvwa njye numva abandi, aho kwikundisha njye nkunda abandi, aho kutanga ari wo uhabwa, uwiyibagirwa ari wo uronka, ubabarira ni wo ubabarirwa, uhora amagara ye ni wo uzukira ubugingo bw'iteka. Amina. Bikira Mariya nyir'impuhwe, uka ko nta wigeze kumva washubije inyuma aguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire cyo gituma nkwizera ndavugana nkuganyira umpagarare ko ndi umunyabyaha mujye w'umukiza ubingaye ibyo nkubwira ubyumva ubyiteho. Amina. Mwamikazi wa Kibeho, udusabire. Mwamikazi w'isi yose, udusabire. Mwamikazi utabara iteka, udusabire. Yozefu mutagatifu, udusabire. Batagatifu namwe batagatifu kazi muri imbere y'Uhoraho, udusabire. Bamarayika bacu barinzi, udusabire. Imana yaduteranirije hamwe, duha umugisha, turinde icyago, maze zatugeze mu bugingo bw'iteka, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Roho yanjye irasingiza Nyagasani, umutima wanjye uhimbajwe Imana Mukiza wanjye. Kuko yitegereje ubukene bw'umuja we, dore kuva ubu ngubu amasekuruza yose azanyitumuhire. Kuko nyir'ububasha yangiriye ibintu by'agatangaza, izina rye ni ritagatifu. Kandi abariye intinya barabakurambere, kandi abamutinya bagirira impuhwe. Uko amasekuruza agenda simburana n'amasekuruza, yerekanye imbaraga zimuri mu maboko, yatatanyije abikuza mu bitekerezo by'umutima wawe. Abashonji yabagwirije ibyiza bakire bagenda amasa. Yatabaye Israheli abashonji yabagwirije ibyiza, maze abakire bagenda amaramasa. Yatabaye Israheli umugaragu we, kuko yihutse impuhwe ze. Nk'uko yari yarabwibibwiye abakurambere bacu, agirira Aburahamu n'urubyaro rw'iteka. Ubaho Data na Mwana na Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka ubawe n'ubu n'iteka ryose. Amina.
Ubugingo bwiza